Ntabwo uyobya umugambi wanjye. Umugambi w'Imana ku muntu akenshi ni ibintu twe tutazi, ni bya bintu urebesha amaso ukavuga ati: "Iki kintu ntibyashoboka ko nakwicara kuri iyi ntebe." Ukireba mu mateka ukavuga uti: "Njye sinige, nta mashuri mfite, nta muntu nzi, nta muntu wo mu muryango wacu wigeze ukomera." Ariko ku mugambi w'Imana, ntabwo Imana ibara imibare nk'iy'abantu. Icyo nicyo cyitwa umugambi w'Imana ku muntu. Hari n'ibyo umuntu agambira gukorera Imana, akabishyiramo umwete n'ishyaka, bikarangira Imana ibimuhaye. Urugero, tuza kuri uyu murongo wa YouTube channel, nibyo nagambiriye Imana, birangira Imana ibimpaye. Ariko hakaba n'imigambi y'Imana ihishe amaso y'abantu n'amaso yawe, Imana ikagutungura ukabona birabaye, biri mu masezerano cyangwa se ntibiri mu masezerano Imana yakubwiye. Niyo mpamvu umugambi w'Imana ku muntu ugira imbaraga cyane. Ngira ngo Esiteri, urebye identité cyangwa urebye uko Esiteri yari ameze, ntaho yari ahuriye no kuba umwamikazi. Esiteri urebye amateka ye na identité yiwe, yari umwana w'imfubyi, ntawari umuzi, ariko ararenga ajya kuba umwamikazi. Uwo ni umugambi w'Imana kuri Esiteri. Uyu mugambi w'Imana kuri Esiteri wari ugamije iki? Icya mbere, Imana igamije kwerekana ko ari Imana ifite imbaraga, ari Imana ivuga igasohoza. Yari igamije kwereka abantu ko uko amaso y'abantu bareba atari ko yo ireba. Yari igamije gutabara Abayuda, ubwoko bwayo. Ngibyo ibintu bitatu bigaragara cyane muri iki gice. Amateka ya Esiteri niyo twavuze, uyagereranyije n'ay'umwami ntaho bihuriye. Niyo mpamvu Imana, ijambo rivuga ngo ifite inzira igihumbi imbere yawe. Imana ntiyabura aho icura inyura, ntiyabura aho ica iyo ishatse kugutabara. Ngira ngo hari ibintu bibiri Umwuka Wera yampishuriye. Morodekayi niwe watabaye umwami Ahasuwerusi. Mbere na mbere Morodekayi niwe watabaye umwami Ahasuwerusi. Umwami Ahasuwerusi nawe agira uruhare runini cyane mu gutabara Abayuda. Ngibyo ibintu bibiri bigaragara muri iki gice. Morodekayi yatabaye umwami, umwami nawe atabara Abayuda. Ikiraro cyari Esiteri. Umutabazi wa mbere wabonetse muri iki gice ni Morodekayi. Morodekayi yatabaye umwami, umwami atabara Abayuda, ikiraro Esiteri aba ikiraro cyabo. Ngizi inzira eshatu muri iki gitabo zigaragara. Ngira ngo usomye Bibiliya.